Hello guys, turashimira abantu mwese mukurikira Kigali Vines, channel ya mbere ikunzwe mu Rwanda. Uyu munsi ngiye kubasubiza ikibazo abantu mumaze iminsi mumbaza. Ese Facebook irahemba? Nibihemba mu Rwanda se ho irahemba? Shyira amatsiko hano muri Kigali Vines yose ngiye kubisobanurira akantu kamwe kandi mbere na mbere subscribe ahangaha nonahangaha kandi no kunzogera kugira ngo ibyo dukora tubibona akanya mbere y'abandi bose nta wundi muntu urabasha kubibona. Iki rero ibibazo bibiri bigiye gusubiza. Icya mbere, ese Facebook irahemba? Icya kabiri, ese Facebook irahemba mu Rwanda? Welcome. Dore uburyo wakinjiza amafaranga ukoresheje Facebook yawe. Icya mbere, urakora Facebook account. Numara gukora iyo account, ugende wongere ukore Facebook page. Iyo page niyo igufasha gukorera amafaranga ku buryo bworoshye. Abenshi mu batunze akayabo k'amafaranga hano ku isi bafite Facebook. Ugiye kuri Facebook ubasangaho, aho ngaho naho barayahakorera. Wowe nk'umuntu uri gutangira ushaka kuyakorera, ugomba kuba ufite Facebook page. Iyo page uyikoresheje neza, ushobora kuyinjiza ku buryo bworoshye. Dore ibintu bisabwa kuri Facebook page kugira ngo winjize amafaranga. Mbere na mbere, iyo Facebook page yawe igomba kuba ifite byibuze aba followers 10,000. Ikindi, ugomba kuba utuye muri eligible country, ni ukuvuga igihugu cyemewe n'amategeko ya Facebook, aho abatuye icyo gihugu baba monetize ku buryo bworoshye cyane. Ikindi kandi nanone, uburyo wakinjiza amafaranga kuri Facebook ni ugukoresha live stream. Ujyaho live, ugakora video ziri live, aho abagukurikira bakohereza gifts and stars. Izo ngizo rero Facebook irazifata ikazihinduramo coins, noneho wowe ugashyiramo account yawe ya banki ukabasha kubikuza izo coins. Noneho rero dore uburyo noneho wayakorera noneho utuye mu Rwanda. Kuba utuye mu Rwanda biragoye gukorera amafaranga kuri Facebook, kuko u Rwanda ntago ruri eligible country muri Facebook. Bivuze yuko kuba monetize bigoranye cyane, bisaba kuba ufitanye connection n'umuntu uba mu bihugu biri eligible. So ku bantu baciriritse nyine, abantu nyine badafitanye connection n'abantu bo hanze, biragoye. Ariko dore uburyo wayakorera niyo waba uciriritse. Mbere na mbere, ugomba kuba wujuje bya bindi twabonye haruguru. Niba ufite aba followers hejuru y'10,000, wajya kuri Facebook live, aba followers bawe bakakohereza coins and stars na gifts. Bityo rero izo coins ushobora kuzibikuza. Ikindi kandi, nk'umuntu utuye mu Rwanda kandi utaraba monetize ariko ufite abagukurikira benshi cyane, ushobora kuba umwinfluencer. Bityo ukajya wamamariza ibigo bitandukanye. Bityo ibyo bigo bikaguhereza amafaranga, ukajya winjiza nyine wowe binyuze mu kwamamaza. Ni gutyo niba utuye mu Rwanda, ayo mafaranga ya Facebook wayinjiza nyine ukayaryaho.